icyo Imana ishaka ntago kirimo gukorwa mu nsi mwese Imana irashaka kugizako kugira ngo kizakorwe uyu yahatanze umudendezo abategetsi n'abami nabaki bose ubira banani izaza rwabo bwacu abari bwo buza kandi ntago ntabuzi ntamanda buzaba ufite imyaka ubusanzwe kizaba ari igitugu kandi turwanya muri FPR none ko byana ko byana ko byananiranye ko byananiranye kugira ngo Imana ishaka ko abantu bayo bishime bishime baba mu mudendezi none uburenganzira bwabo satani aranga kaganze ubwo se Imana aho ntiyafata icyemezo ikatukuriraho satani none kubera yishora abantu mu byaha yatanze uburenganzira tukagira uburenganzira tukanamwitwaramo neza yatanze uburenganzira yatanze uburenganzira ngo abantu twitegeke cyaratunani uhereye kuri Mose ugakomereza no kubandi kubera satani tuzamugaho none rero niyo byaratunani ubu igiye gukora igiye kwisubiza ibyayo igiti ishiraho imirongo yayo urabona muri Edeni satani yabeshye Adamu ati mukoze ibingibi muramutse mukoze ibingibi mwagira umudendezo n'ubwenge mwabumenye Imana noneho aho kugira ngo irimbura abo bantu mugerageze kuva icyo gihe kugeza n'ubu ibaha freedom ibaha uburenganzira bwabo kuva icyo gihe kugeza n'ubu n'umudendezo muri rubanda Mose mu butayu barazengurutse imyaka magana angahe si magana ane bataragira ku butaka bw'isezerano bajya ariko bw'i Kanani ku butaka bw'isezerano ntubaza ntibagiraga ubwabo babaga nk'iyi Kanani y'abanyarwanda ahandi bari batuye batangiye kudusoresha hariya bariya bazengurutse mu butayu imyaka magana ane bataragira ku butaka bw'isezerano i Kanani aho bari inzererezi ntibagiraga ubwabo bavukiyeho ni agakondo yabo byari byarabagendekeye gute ku kwisanga mu buzererezi kuki bavuye kuri gakondo yabo bakajya mu buzererezi bajyaga he icyo tuzakiganiraho ubutaha zanakimbarize n'abandi ko nge mfite ikibazo n'abisi kuko wavuze politike tugomba y'imana tugomba kuyirebera ku rwego rugari rw'isi godire kingdom usibye no kuba ari godire kingdom ni na godire empire iyo yubatse empire kandi empire irafashe cyane kiba ari ikizingo gikubiyemo ubwami bwinshi cyane Thank you.
Thank you.